imwe yatumye yiyogaza ngo yafunguwe. Nje niyo ntegereje nkaza hano nkavuga ibintu, noneho ibintu nzavuga nzajyanwa imageragere ntanyujijwe kuri polisi runaka, kuko nje nzabivuga ikintu cyumvikana. Ezeke wajya usoza ibiganiro manu ugakora ibiganiro bito, uzikaje umuntu avuga amagambo akamushira. Yego nyine nacecetse. Wacecetse? Mbaza clean shoot wagiye ugirana weho wisubiriza izo comment ari wari kwisubiriza rusa ngo waje mu mwanya wa Rusagara ukabifata ukabirundumurira uri kumuha ukuri, nawe akinjira mu kubinjajwe. Inde bose rega urana we yabanjajwe. Oya ahubwo yabanjajwe iruta izindi n'ubugome. Biriya Karose yakoze muri biriya biganiro n'ubugome, ntago ari ububwa, n'ubugome yanaguhitana. Oya cyane ibintu ngomba bingana iki, sinaba umucakara wawe nabimenye, ntiwankoresha nabimenye. Mama yapfuye mfite imyaka 4, umuryango ntiwandera ndirera, ngeze gutya mwese murimo mundeba mwese ahangaha. Iyange Rose ibintu yakoze hariya birimo ubugome n'ubuhemu. Uzi kwicara hano ukavuga ngo muri abagambanye, ariweho wagiriye inama abantu. Wubwe uvuye muri RIB Karose ni wambwiye uti Ezekiel avuye kurega nibishaka, yagutanze nk'umutanga buhamya, uze kujyayo ntumuhakanire. Wubwe yakwibwiriye ngo Ezekiel wagiye kurega uyu nibishaka kwa kumereye nabi. Ayo magambo se yikuriye mu kanwa kari muri sariwe, nyuma ahisa guhindura umugambanyi. Nese ubwo ahubwo se ntiyagiye gutanga ubuhamya? Si yagiye gutanga ubuhamya. Waba umpahira ntago wampindura ingaruzwa muheto, mwese dupfa ko ntagambanira igihugu cyanjye. Muragashya abantu bumva bamfasha kugira ngo mvuge ibyo bashaka, muragashya muraka jya mu ijuru. Nje nimuzansembure tujye tubaho hano nk'abagabo, ariko iyo utangiye kuzana ububwa kuri iyi mihanda ukazanamo ibintu by'ububwa bidasobanutse, abwirwe ko bandikira Rusagara hagasubiza Mutesi. Na n'ubu aracyari inyuma y'ikinyoma. Nubwo nje mpindagurika ndi uruvu, Karose we ni ikirenze uruvu. Kuko nimba umuntu yarangabura we yinkora mutima, nibyo abonyemo views 10,000, ariko bishiramo ikibazo gikomeye kuri Ezekiel. None se nimba views uti nubu sinakongera gukandagira mu rugo rwe nubwo yaba yapfushije. Niyo views 10,000 nimba ushobora kuzigura umubano ufitanye na Ezekiel, ubwo zibaye 100 wagurisha igihugu. Uyu mugabo uvuze ejo nabonye yaraguhamagaye ari mu kiganiro. Yego kandi yanabimbwira. Ese uba yicaye ntago aramenya ko bigize ibyaha byari binjyanye muri RIB. Uza amajoro naraye nasinziri. Ubu nanjye mfite uburenganzira bwo kugena avuga uti umuntu yampamagaye ntazi ko ari kundi coding. Ariko ngiye ntago nakora ubugome nk'ubwo yakoze. Urumva? Nuva ngo rero tandukanya n'ibintu urimo uvugamwe abantu ngo nabagambanye. Ukazana rimwe kabiri gatatu, ukazana ibyahehe. Nibyo ko kurayora. Navuze ijambo rimwe kandi rikomeye. Umuntu ubasha gufata abagabo bagenzi be bose nawe azabona ingaruka yahuriyemo nayo, nta muntu ukifuza kugera iwe. Kandi we twarahageraga tukanezerwa tukizihirwa tukagira ngo turi kuganira n'umuntu. Urabizi abantu bari kugenda baterana n'amastori twateranaga akayavuga wangu. Nibyari nzamara imirimo wamaye ngo nsezere ku isi, nigereriye mu ijuru nsangeyo wampfiriye, turirimba n'indirimbo ya Mose n'iy'umwana w'intama, nzamumenya ko ari Yesu mukiza wanjye wapfiriye, nzamumenya ko ari Yesu mukiza wanjye
Yes, reka mbasuhuze mbifuriza ibihe byiza mwe mudukurikira. Kiranuka TV, Inoranwa TV, Agakiza TV show, Ukuri Nyako TV, akaba ari YouTube channel ya Reverend Pasteur Justin umwuzukuru w'Impemburo TV. Uremewe? Meze neza? Yego. Nishime kuguha ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane. Mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi uri mu kiganiro bakwita umugabo w'injajwa. Njajwa byavuyeho ibyo ngibyo. Njajwa Byavuyeho. Wayayitaba. Oya ibyaha byamanaguritseho. Oh yes. Uyu munsi rero witwa Damuru w'impanuro. Yambwiye teko Justin biriya bintu bye bitebye. Mumbarize impamvu ahindagurika. Hari n'undi nabonye nawe wabikoze ku kinyamakuru cye avuga ngo ubavuyemo. Ninde wabikoze? Kuri iki kintu kijyanye no kubavamo. Ninde wabikoze? Oya twikomereze si ngombwa. Ntago ari abantu ntazajya ntindaho ngo nirirwe mbavuga kuko baba bashaka impamvu zo kugira ngo babone uko barya hiti. Babone ibyo tuvuga. Damuru inzozi icyo namusubiza. Nanjye namusubiza ngo kuki channel ye itaploding ibiganiro bimwe nawe. Ubwo arasubijwe. Yego. Hamuriya wavuze ko bavuyemo ntago bwaba ari ubwoba bwuko ibanga mwari mwarabiki. Uriya we mureke. Sinshaka kumuvugaho ko ibyo akora bizamugaruka. Oya. Kandi nta nubwo ameza birashira. Bitamugarutse. Icyoba ni cyinshi Justin. By'umwihariko ku bantu bari mu ruhande rwa Pastor Mutesi. Ubwoba ni bwinshi nyuma yuko Pastor Claude ahamagajwe na RIB agataha amahoro. Ubwoba ni bwinshi. Abantu benshi bavuze ati Justin kuba yihinduranya birashoboka ko yaba yari yamaze kumenya yuko hari abahamagajwe muri RIB akaba afite amakuru yuko hari umuntu ushobora kwigarika undi akabatereka nigire ku ruhande ntazabibazwa. Ngiye nta kintu nakoze kuri Pastor kwa Pastor Mutesi. Zamura mikrofone. Nta kintu nakoze kwa Pastor Mutesi. Cyatuma njya muri RIB. Wapi? Ariko widekaraye. None se igihe ubonye uruhande ruri kuvugisha ukuri. Kuva aho bari kuvuga ibinyoma ibintu bidafite igihamya ni ikibazo. Ese kuko ni ibinyoma? None se hari cy'ukuri na kimwe gihari? Ubu ni ukuvuga ko Pastor Claude n'uruhande ahubwo ndabwira n'abandi batuyoboke bave mu kinyoma. Kari ikigare se twebwe twibera. Hoya. Icyo turi kuri isaga ya Pastor Mutesi yanarangiye rwose nashaka gusubiraho nuko nawe byagaragaye ko yagiye abeshya ibintu byinshi. Yego. Nimba bizi neza ko yari yabwiye Claude ko ari wasubizaga SMS za Rusagara. Akaba bizi neza ko ari wabwiye Claude ko afite ideni. Akaba bizi neza ko ari wabwiye Claude ko umutima umuhagazemo. Akaba bizi neza ko ari wabwiye Claude kamera ntiziterwe ntizishyirweho. Ni ikihe kibazo ni ikihe kintu ushobora kuvuga ngo ikintu yavuze nicyo? Nimba yari yabwiye Claude ko Rusagara rukundo rwawe rwarahagaze agahita avuga ngo yarapfakaye, urumva atari ikinyoma? Nimba ari we wifatiye ntuza ya divorce akayitanga biri kuvugwa ko nayo yari imbeho yari iraho ngaho nta kintu bitari byo. Nimba ari we ubizi neza ko yavuze ngo ninjye wasubizaga message bandikiraga Rusagara. Nese cy'ukuri kirimo ni iki? Ngi rero nari impari nicyo natsimbararagaho, nari impari nk'umuntu wavuze ngo nanabisubiramo. Navuze ni abantu muri kuvuga ngo Mutesi ntiyagize ibyago, yagize ibyago ABCD nkabyerekana. Gusaba no gukwa n'icyo umuryango wavugaga kuri Pastor Mutesi. Ariko Claude we yaravuga uti ntiyapfakaye nta kintu yabuze. Impamvu nuko Mutesi yari yamwibwiriye ko iby'urukundo bitagihari kubera ideni.
ubwo rero urumva aho ngaho byari ibinyoma. Ubwo njye nahise mfatana cya kiganiro cyo ku Isimbi ndavuga nti nubwo cyarebwe nyine kikarebwa na benshi na n'ubu kikirebwa, ariko naho hari harimo ikinyoma cyinshi cyangwa se kinini. Ibi ni ibintu byatangiye kugaragara yuko ukuri kwa Pastor Claude ushobora kuba gufite proof. Birashoboka ukurikije ibimenyetso nawe ugiye ubona, birashoboka. Ariko se nanone Imana ya wa muhanuzi ko yavuze, ngereka nkubwire, uriya muhanuzi mwihorere azabona ari i Rwanda. aya niko baca umugani. Ni umugani baca. uri umwe mu bantu wicaranye nawe muraganira uramuhamya. Nge nicaranye n'abahanuzi benshi, urangije nicaranye n'abahanuzi benshi. turasi umuhanuzi. Reka nkubwire Ezekiyeli, ndashimira abahamya ko uriya ari umuhanuzi. Nababera umuhanuzi mu izina rya Yesu. Ubundi ntabwo yari umuhanuzi wo mu izina rya Yesu. Nge ndavuze ngo nababera umuhanuzi mu izina rya Yesu. Icyo nticyumvikanye ubwo. Ariko we ntakubera umuhanuzi. Yego. Kuko ibintu bigeze ku 10 na bingahe amaze guhanura, nta na kimwe cyasohoye. Nuko umuntu avuga n'abandi bakavuga, hari n'ibintu niteguye kuvuga imbere gatoya. Oya bivuga ubu. Ntago nabivuga ubu ngubu kuko hari iminsi 30 itararangira. 30 se byabaye ibyumweru 3. Habaye iki? Niba ari byo yavuze se si ibyumweru 3. Hoya, hari iminsi 30 itaragera. Nimara gushira nibwo nzavuga ibyo bintu bikomeye. Imwe yatumye yiyogaza ngo yafunguwe. Nje niyo ntegereje, nkaza hano nkavuga ibintu. Noneho ibintu nzavuga nzajyanwa imageragere ntanyujijwe kuri polisi runaka, kuko nje nzabivuga kandi bishingiye ku kintu runaka. Kuko ari ibintu ubona gutya ukabibona ukibaza nimba hari n'abandi bantu babibonye. Umuntu ahagaze mu rukiko aravuze ngo sinzongera gusubira kuri YouTube. Aragarutse yongeye avuzeho ibinyoma, kandi abantu bagize gute barabireba. Rero sinzi ibintu nabyo ushobora gutangira kubikemangaho ukabikemanga. Nibutsa abadukurikiranye ko nje sinzaramba n'abantu bankangisha amagereza n'ibiki. Nge ntacyo mba numva biba bimbwiye, ahubwo nge mba numva ko nimba umuntu arahana ahagaze akivugira ikintu agapfa gucomokamo gusa, agahita yongera agakora cya kintu, kandi kigagaragarira buri wese ko ibyo bintu ari iki, ari ibinyoma. Uyu munsi wa none yavuze ko azafungwa cano zingahe harya? Cano zingahe? 3 cyangwa nenye? 3. Hagafungwa bangahe? Bosco Empire, Kiranuka TV, Ikaze TV Rwanda. Ariko ntabwo yazimenshoninze mu mazina. Nizo ngizo tuzi. Wasanga hari harimo n'ukuri nyako. Oya ukuri nyako kwari kuri. Ariko habanje ko amakamera azamenagurika. Ukuri nyako kwari kukiri kuri kote ya Pastor Mutesi. Ariko kuba amakamera azamenagurika iyawe se hari nuza ari batiri igira. None se uko nukumeneka kwa kamera? Ntago ari ukumeneka, ariko yabihuza n'ibimenyetso kuko tuba twabivuze. Oya ntago nese uko nukumeneka. Nese batiri ko yagize ko zaba batiri abantu babizi ko abaho pirate akaba na original. None se ibyo ngibyo byaba ikibazo. Rero ndagira ngo mbwira abantu bave mu bintu by'ibigare bya YouTube. Nitubahe show, nitubaha amakuru, ariko umuntu uza akikarakaza ngo Imana iravuze ngo Zopa ya Mandogerere hano kuri YouTube nta kimaze.
nibajye mu nsengero basengeramo, nimba warashimye ko Justin kubera umuhanuzi, mushime ko ari umuhanuzi, muhure musengane cyangwa umutelefone musengane. Ariko izi message za hano ngo kwerekwa umugabo ufite umusatsi umeze ute, ngo w'uruhara, ngo umeze ute, ngo niwe ugiye gushaka Mutesi, ukashiraho na deadline ibyumweru 3. Ariko mana abantu baranihandagaza. Uriya mujya mu mwuka umukoreramo nuwa hehe ubundi? Kuko na Nyabingi ntago ikora kuriya, n'Ibitega ntibikora kuriya, n'aya myuka y'abarangi numvishe ntuzahagarariye niyo ntikora kuriya. Ariya yitwa nde wa mumama Mugwiza? Ariko ubundi Ezekeye ko Mugwiza avuze ko akwemera ntago yaba arakwinjije mu barangi. Yaravuze turiya muhungu witwa Ezekiyeli ndamwemera. Urumva ndamwemera ko ntago akwemera kusenga, akwemerera yuko ngo wiyicare hano ukavuga uti ngende gushaka ibirayi. Ngo rero n'abandi nibaza bicara bavuga ko bari gushaka ibirayi ariko baretse kubeshya ngo Imana yavuze. Urumva urumva baranyinjije mu barangi akanyemera kubijyanye n'indamu, yavuga akanyemera ku buhanuzi. Oya nyine uri kumva yaravuze ngo arakwemera. Ariko nanjye ndamwemera, burya umuntu werura. Yes, buriya umuntu werura akavuga uruhande ahagazeho nabyo abari byiza. Kibazo ni mwebwe ro mutajya mugaragaza n'uruhande na rumwe mu bugamiyo. Nimba ngaragaje ko ndi kuri uruhande nkanagaragaza ko naruvuyeho, ubundi murantera amabuye bimeze bite? Ajye wemera kuri uruvu wangu. Uruvu n'uruki? Uruvu rusa naho rugeze. Nyine ruhasa kubera iki? Kubera icyo kubera inyungu z'icyo rushaka cyangwa ruri kuyihisha? No, uruvu ruhinduka bitewe n'ikiruhinduye. Aho ruhagaze niho rutuma ruhinduka. Yego. Nawe rero niyo mpamvu aho ruri iyo ari icyatsi rusiki icyatsi, ariko ubwo ruhabaye rwasaga nk'uko rwari rusa rugumya rugasa gute, ubwo rero ikibazo ntago ari uruvu, ikibazo naho rujya. Si ukuva buriya aho widekaraye ukiyinjirira mu gikundi cya Pastor Claude ayoboye anahagarariye kivuga ukuri, niwe uvuze igikundi. Oya ntago ari igikundi. Rega impamvu hari uwakoresheje bavuga ngo yegeye igikundi cyabo cy'ikigare nkivuyemo. Nyine afite icyo kigare yavuyemo, ariko ni Team Claude. Team Claude. Yego. Ukava muri team ya Mutesi. Mutesi ntago team ya Mutesi nayigiyemo. Ntago wayigezemo. Abayigezemo bahabwaga ahubwo ibyo ntanze. Bahabwaga ibyo ntanze. Kuko nahaye Mutesi amajwi ngo ambwire uko bimeze, ahubwo yaha uri muri team yenyine. Ako Justin nawe urakasa mutwe. Ufashe amajwi urayatanze. Ibyo byihore ntago bikiriho, ariko wizana ntuza yarangiye. Uvuga ibiriho none ahangaha. Reka twigendere ku mugoroba twashoje ikiganiro, urabizi ko twari turi mu kiganiro dufite icyoba ndetse gikomeye kivuga ko umuvandimwe Pastor Claude inshuti y'Abanyarwanda kuva saa mbiri tutarumva Claude avuga, dutegereje yuko twajya kubona itangazo rya Dr. Murangira Bitsier avuga ngo Ribu iratangaza ko twafunze Pastor Claude wiyita cyangwa witwa bitewe n'inyito bari kubiha. Tugiye kumva tubona Pastor Claude araduhamagaye tubwira ati bahungu banjye nshuti zanjye amasengesho yanyu akoze akazi ndatashye. Claude yahakanye yivuye inyuma ko atagiye muri Ribejo. Yes. Washobora kubihakana none se wagira ngo uko wajyayo niko wazi ukavuga ko we waje bakubwiye ati genda uvuga. None se ngiye mvayo nigeze nza ngo nicare ngo mbabwiye ngo mvuye muri Ribu. Nyine ni ibintu byumvikana. Nuko ntagiye yose. Ni ibintu byumvikana. Ariko icyo nagira ngo mbwira abantu, njyewe nishimiye ko Pastor Claude atagiye muri Ribu ngo agumeyo. Yego. Ibyo ubwabyo Imana ibihererwa iki? Icyubahiro. Urumva? Yazimye. Japani yazimye.
komeza. urumva rero ni ukuvuga ngo ibyo ubwabyo byatunejeje kwa Pastor Claude atahezeyo. Yego. Ibyo Imana ibihererwa iki? Icyubahiro. Mbwira byari kugenda gute iyo bimenyekana yuko Pastor Claude afunze? Icyo nzi cyo we kuri wowe urumva byari kugenda gute? Mbo ribu yagize neza n'Imana yakoze kuko wa muhanuzi ari kujyaza atera iby'inyuma noneho yari guhanura ibintu umutwe uri hasi ariko Imana igira neza kabe. Imana igira neza kuko ibishaka kugaragaza ibinyoma by'abantu n'amarangamutima yabo. Gusa abo tubwira nabo bafite ubwenge kandi barareba baranitegereza. Gusa ariko kandi nanone wibuke ko hari amatwi arimo urupfu atajya yumva iki? Yohana. Rero twihanganiye nayo matwi abami urupfu atajya yumva iki? Ihona. Bishatse kuvuga iki rero? Uyu Pastor Claude ibyo yari afite yari abifitiye gihamya. Twebwe tugenda inyuma y'igihuha. Urashize wemera ko yagendaga inyuma y'igihuha? Impamvu nagendaga inyuma y'igihuha nuko byibuze ari nabahabwaga nayo makuru y'ibihuha. Ariko nje nta kuru narimo. Ariko ndibuka ko mu bintu wavugaga uvuga ko ibi bintu Claude arimo ari igihuha. Wanamukubitishaga hashize igihuha cy'umwana wa Pastor. Urumva nyine njewe nari nigiriye ubwo nkabana uyu muntu kucyahora mu nkuru z'abantu bagize ibyago. Nyine havuga uti wasanga ari kagate kuko bimwe mu bintu nazibagirwa byangizeho n'ingaruka. Ni urupfu rwa Pasteur nyakwigendera. Rwangizeho ingaruka mbi. Hari abantu twatakaje, hari inshuti twatakaje. Mani izo nizigenda. Pasteur Theogene ko twamutakaje se twari tumukunze. Wenda weho ni kubyumva ariko ngeze ko mbyumva kubyumva. Ubwo icyo ushatse kuvuga nacyumvise, ushatse kuvuga ko iyo utaza kubyijandikamo uyu munsi ukaba uri jiste twari tuzi cyagiye ku Memburo TV n'ahandi. Uyu munsi ntabwo uba ufite ikibazo cy'ibuye rya kamera. Nicyo ushatse kuba ufite uwo witabaza. Wenda wasanga ndi no kuburara. Abo waburara. Erega nimba nari mfite umuntu wanyishuraga inzu muri kiriya gihe. Nanashimira Imana ko uyu munsi wa none wenda umuntu ari kubaka. Nkaba nari mfite undi muntu ushaka kumbwira uti nzakugura nzajya nkugura internet. Ibintu tubikoresha internet ntago tubikoresha ibyatsi. Uyu munsi nkaba mpiga hirya no hino nkagira gute? Urumva se natakaje umuntu. Kandi ntakaza n'abantu. Rero kiriya gihe kandi ku bintu koko wabonaga bitari biranashobora ko twavugaga ukuri. Ariko burya ngo ukuri kose ntago ariko kuvugwa. Yego. Rero ni ibintu byumvikana. Uyu munsi rero byagaragaye ko abantu benshi batangiye guhindukira bavugaga ati burya wa murongo waba abagabo bakoreramo Ezekiel abe Pastor Claude, uyu murongo turabona ari wo uvuga ukuri. Noneho bagabo bene data muvuga ukuri ndetse na za subscribe sirimo ziriyongera. Wibuke ko Pastor Claude ubu yamaze gukandagira mu 100,000 by'aba subscribers. Yego. Iki cyo urabona ariko gutsindwa kw'ikinyoma. Erega nituvuga ikinyoma nanone twibuka ko hariho ibinyoma byinshi. Nanone tujye dusobanura ikinyoma ni ikihe. Ibintu byose nanone ntitubizane ngo tubikubite hano ngo ni ibinyoma. Sibyo? Rero ahubwo vuga ngo Team Claude wenda iri mu minota ya nyuma yo gutsinda. Kuko ejo hashobora kuvumbuka ikindi. Urumva? Ahubwo tuvuge ngo dukurikije ibihari biratwereka ko dukurikije ibyo Pastor Claude yavuze n'ibimenyetso yatanze biragaragara ko aho yarahagaze hariho kandi ko ariko kuri kwe kandi niko kuri k'umugabo nyine.
rero icyo twita timu Korode nk'uko babivuze Pastor Korode biragaragara ko iri mu minota ya nyuma yo gutsinda rwose. None twirata intsinzi byarangiye ahubwo hashyizweho n'itariki yo guserebura nta yuzura aho ngaho wicaye aho. yimbwire se hari itariki yo guserebura munanyakira ku mugaragaro. tugomba kukwakira n'ibiti byinshi ariko bitari inkoni. ngeze hashaka igitofu kuko umugabo w'ikigwara kubitwita. Oya ntago ari ibyo ngibyo. Igihe cyose umuntu mu gihe ari mu ruhanda abona rurirwo akaza kumenya ko yibeshye. Abo bantu bamwakirana ubwuzu. Ntago bamwakirana intuza inkoni gutyo. Ndagukemanga Numva ikibazo cyawe utangiye kuba umugambanyi kandi ndagukemanga kuko nubundi sinakwize. None utangiye kuvuga uti ni Pastor Mutesi unyohereje ngo neke neza. None menya makuru ya nyayo. Ugutungira urutoki ba Jihad barangije kudekara bakavuga uti Juste turamubabare turanamwakiriye. Uciye uri gutungira urutoki Pastor Korode avuze uti kaze muhungu wanje barangije. None uracyafite none se kora wihinduranya. Ase kwihinduranya amakuru yawe ubundi. Amakuru yawe tukubonye kwa Mutesi byamaze. Uragarutse. None se kwa Mutesi we ko yampaye imbabazi z'igihugu we ntiyarambambye se? Yarakubambye gute? Sinamuhaye amajwi akayatanga se. None se nanambwiye ngo yatange se yahaye kamarade se. Ubwo se urumva ataranteranyije na Gasaro habuze gato muri make ngakugeze muri RIB akanteranya n'abanyamakuru muri rusange. Uzi kugera ahantu bari kuganira ikiganiro cyashushe bagahindura ngo amazi yahuye ubusano ni Butare. Ariko sha umugabo w'injajwa arewe none uri no kwitwa Karekodi. Iyo umamagaye utawana urabura utari kunde kodi nyine ngaho umva nk'ako kantu nyine. None se ako we nakeza yangiriye sigaye ngo hamagara gahita nikanga kuri kunde kodi. Ni ukuvuga ngo rero hari ibintu nyine bibaho bikaguha isomo byamara no kuguhereza isomo bikaba ngombwa ko umenya neza ko ibyo bintu utangira cyo koze YouTube Ezekiel tujye tunashima Imana. Izi challenge zitagiye zibaho nta nubwo umuntu yakura kuri iyi mihanda. Ariko ubu ngiye buri kantu kagenda kansigira isomo. Ntangira kubona ko Imana izankoresha ibintu bikomeye mu binyejana biri imbere. Ibiri imbere hangaha. Niyo mpamvu inkubitamo utuntu tw'udukorosi ikanobamo kuko ngiye mfite imyaka myinshi yo kuramba. Urumva rero mu rwego rwo kwizankoresha ibikomeye imbere hangaha binakomeye cyane ni ngombwa ngo mpure n'utu dukese. Ubu ngubu Pastor Mutesi nawe ashobora mu gihe kiri imbere tutazi kuzaba umubishop ukomeye. Ibi byose bikajya bimubera ubuhamya kuko ubuhamya ntibisobanuye ubuhamya bwiza gusa. Bisobanuye ibintu byagiye bikomeye wagiye ucamo ugaragaza intsinzi n'iki Imana ikugejejeho. Ubu bitagutangaza imbere ahangaha mu myaka 52 ya Pastor Korode ari bafite itorero rikomeye cyane. Ari mwagenda atangaza avuga ibi byose ari ubuhamya nyine. Urumva bivuga ngo rero ibintu byose Imana ibikora irimo yubaka ubuhamya byaba bivuye hehe byaba biturutse he byaba biri gukora iki byaba bimeze gute Imana hari ibintu biri mwirema. Ushatse kuvuga ko ubu ngubu Uwiteka ari kukuremera ubuhamya bwo uzajya uvuga uburyo hari umugabo w'injajwa urekodinga. Ibyo nyine niwe uri kubivuga kuko n'ubundi turi kuganira unkasiriza mu kiganiro cyane. Undi simba nanifuza ko wanganiriza. Ariko nanjye hari nka case ishobora kuzaza ikomeye irenziye nkahita nibuka bitewe n'ishuri nigiye aha. Noneho ubwo Imana ikabikoraha kuko iyo ngiyo wenda yatuma nanaraswa. Noneho iyo yazaza kuko Imana inzigamye no kuzakora ibikomeye aha nkajya nibuka ka kantu kambayeho kagatuma ngira amakenga ku buryo burenze. Ntago bisobanuye ibyo by'injajwa kuko tugiye kuzana injajwa vuga kantu uze kumirwa uri busanga atari nge njajwa ngenyine. Umuntu wese ukurikiranye iki kiganiro niyandike urutonde rw'injajwa murushyire muri comment. Ushobora nge kuza no kumburamo. Ubwo uvuze ko ari nge ya mbere. Oya weho uri gutsindagira ngo injajwa. Abantu mudukurikiranye iki kiganiro mu mbabarire mwandike
urutonde rw'injajwe number 1 noneho wowe uri busange nza nko ku mwanya wa gatatu nibyo biri bujya bikumisha turi gukora ikiganiro ejo numva mubwa ntiwabonye mumbare mushyiramo nk'amakomenti 5 yerekana munkubitireho urutonde rw'injajwe noneho uze kureba sha uri kuvuga ngo ndi injajwe erega mwangiza injajwa number 1 ariko ejo ni wowe wabyivugiye tinjajwe ati karame nyine ikintu ngiye navuze ni kimwe nari ndimo mvuga gahinda n'akababaro nerekana urwego Mutesa mpagaritseho bwo kwitwa injajwa mu bantu ibyo urabyumva neza Zekera ndakumva nabivugaga ari akababaro n'agahinda ako Justin ubundi ndakubaza iki kibazo wateyewe n'ibiki bituma ubogamira ku kinyoma nimukongera ugahindukira nibwo umwuka w'Imana bagusuye nje ntago ibintu njya mbizanamo Imana Ezekiel nimujya gukinisha Imana mujye muyikinishiriza hirya muyikure muri ibi bigambo biba birimo ngo waransabye ndakwima Imana mujye muyikura mwahanga aha tuba turi muri showbiz nta mwuka w'Imana wambwiye kuva hariya ngo nze kuri uruhande cyangwa iki nje nometse hari ukuri wometse hari ibiryo itonde mwana hamaze uyu munsi wa none banza wumva icyo nakiteho wometse hari ibiryo hari abantu batagira ikipe bafana bifanira itsinzi hari ikindi abagabo nini dore bapfa hari ibiryo gusa ariko se sha ibyo biryo uvuga yaba nanabibonaga je mfite amakuru yuko wagiyeyo utekereza yuko hamwe n'abandi nkawe mwagiye kuri iriya kote mutekereza yuko inshuti za Pastor Mutesa zirivuga ati rata mwebwe nimwe muri gushyigikira umubyeyi mugatuma bariya batamwota akajana kakakaroherejwe senkane 200 ugezeyo ubona nta kiri kuvayo ati ubu bakorodeho ni bari gufatira hora tuvuga se ko kwa korodeho kagiye kuza ubu ntago kabura uko byagenda kose ni kabanguka ubwo nabwo natekereje neza nese ko turi hano ngo tubeho turi hano ngo twicwe n'inzara nabwo ubwo natekereje neza ari uko nabitekereje nabwo byaba ari sawa none se ni koko kari byo abantu bibajije ubuze ndayica umujyi waje kwicira umujyi hano icyo nicyo nkubwiye ko ubuzinda none hano ko nta kantu karimo ndi kukubaza kugusubiza ibibazo uri kumbaza nyine urajya ko naho nta kantu karimo ko twakakaye nese nje hano nubwo ubona muri comment zivuga ati nanjye reka nkubaza uretse kubona ndi gukora ibiganiro bisa nkaho ndi guhindura muri mwese ari wo nasabye kuza murimo ushatse kuvuga ati muri mwese ubundi se muzi neza nko ntaje kubatata ngo numve ibyo muvuga dore ko rekodi zawe zirindwi mu bana ya ahubwo mwakagombye kurya muri menge n'ubu ngufitiye ubwoba kukwizera biragoye ahubwo reka mbwire Pastor Mutesa ahantu hari nawe agarukira ikipe yatsinze kuko nawe wabimenye ko yatsinzwe rwose akekora akunda ikipe gutsinda inakurusha urumva Pastor Claude yaritoje wanjye yaritoje jizita abantu bakugiriye impungenge twagiye kwa Claude tujyanywe no kureba inzu simwe mwampaye inkuru wari wemerewe simwe mwampaye inkuru tugezeho baguhaye inkuru uraza uratwigaraba kandi ni wowe twabonye ariko ntabwo ari njye wayibasabye nimwe mwambonye ariko ntabwo ari njye wayibasabye nyine nuko twakubonagamo ubushobozi bwa Kabarankuru oya ahubwo mwambonyemo ubushobozi bwo guhubukagurika ariko ntacyo bitwaye hatuye ntabwo ari ruza n'ubwino sawa sha kandi ibintu byose uvuga ko ari ukuri ntacyo bitwaye nzajya nguhondera ahangaha upfa kuba wanyizaniye ajya dukora ikiganiro nkumva twatinze gusoza ko kiba kirimo imitego myinshi ubona ari igihe uzi gutega ariko ntabwo nzongera kwemera umbaza ubundi nahereye kuva kare mvuga ngo hora mbaza hori nawe ankwepa
akusinikira ati ne mushobokana mara amasaha ngahe hano ariko reka nkubwirize kiye by'ukuri duha abantu kuri tuve kuri ibyo ngo ndahindagurika tuve kuri brag hasi mu nkomagura mugira gute urumva kugira ngo mugaragaze ko nyine ndi umunyamafuti wa danje kandi nasabye imbabazi byarangiye niwe uri kubigarura ahubwo reka tubwire abantu by'ukuri Mutesi yarababaye birashoboka yuko uramudefanze se nanone itonde kamvuge mfite mikoro birashoboka yuko muri rwa rukundo rwararangiye wenda iryo deni yo rwishyurwa yarari bugaruke ikindi burya niyo rwaba rutagihari gupfusha umuntu mwakundanye nabwo ntago wakwishima sibyo ariko hari n'igihe waserebura harimo inzika y'urwango yagize ute y'indobo yaguteye ariko dukurikije uko Mutesi yagitinze ibi bintu byagitinze nabi nawe ntiyumva tuvuga ntagire ngo nuko umwota no kumusesereza ahubwo yagitinze nabi izirore ziwe urumva ubwabyo gupfusha ukavuga ko wapfakaye ubizi neza ko hari ababwiye ko urwo rukundo rutagihari ariko abantu bameze nk'abaguhengamiyeho ntubaha ayo makuru ya nyayo bwabyo ni ikosa yari yatatse nabi gufata ibisikirini shuti wagiye ugirana weho wisubiriza izo komenti ari wari kwisubiriza ngo wajye mu mwanya wa Rusagara ukabifata ukabirunda uri kumuha ukuri nawe akinjira mu kubinjajwe inde serega uriya nawe yabaye injajwe oya ahubwo yabaye injajwe iruta izindi kubera ko impamvu yabaye injajwe iruta izindi ni uko nawe yohererejwe ibintu akabitangaza nk'ukuri ntabwirwe ko bandikira Rusagara hagasubiza Mutesi na n'ubu aracyari inyuma y'ikinyoma nubwo njye mpindagurika ndi uruvu Karose we ni ikirenze uruvu kuko nimba umuntu yarangaburiye nkakorera iwe akampa interinete akantiza ibikoresho igitondo kimwe nkabona yatangiye kwita abo bantu abagambanyi ari we wagiriye inama Ezekiel ngo jya kurega nibishaka Ezekiel ntumbeshye nta byari bikurimo nari impari turi gukorera ikiganiro muri studio y'ubyibuke akagaruka akakwita umugambanyi ahubwo ari we mugambanyi mukuru ni Yuda ndaza buriya n'inzu zambona kuko sinjya nduka njye ntago njya nduka buriya agafata abagabo nka ba Pastor Claude bari baherutse njye ntago njya ndebera ku byahashize bari baherutse kumutabara mu bukwe groupe yose yananiwe bakamutabara ubukwe nabwo bwari buri mu bikwazo ndimo ndundanya nkazaza nkababwira ntanagire ngo naracecetse ntagire ngo naratuje biriya ntago ari ibintu by'ubugabo ukaza ukabahindura abagambanyi ugafata ibyahashize ukaza ukabirundaho ukaza ugashyira ibintu uganire na Ezekiel umwita inshuti yawe y'inkoramutima nibyo yabonyemo views 10,000 ariko bishiramo ikibazo gikomeye kuri Ezekiel none se nimba gira uti n'ubu sinakongera gukandagira mu rugo rwe nubwo yaba yapfushije niyo views 10,000 nimba ushobora kuzigura umubano ufitanye na Ezekiel ubwo zibaye 100 wagurisha igihugu uri kubyumva uyu muntu umugabo nka Claude arahagurutse Gerard arahagurutse iri wabatwara Claude abaye se hadaciyeho n'ukwezi utangiye kuvuga ibikomeye ku buzima bwabo kubera ko kantu Mutesi abonye ko ari weho kiraro agomba kunyuzaho za message zitanari ukuri ahubwo we yagiye yisubiriza message natwe turareba dusanga Mutesi we yisubirizaga ko ubwo ni Rusagara uri kuvuga
ariko umugore wanjye umushakaho iki? Uri kumva icyo kintu? Urumva se ziriya mesaje warazisomye wumva ko ahantu narindi atariho ukurikije uko nayo natangiye hashize wumva gahunda atariho ariko kuko ngiye ukuri ndakuvuga sindi indyarya niyo mpamvu batanyujijeho bene biriya byose batumaga kamarade Karosi n'abandi undi muntu nawe uri mu kigare ni Rayira kandi uzabona igitondo kimwe nawe ashobora kuzabyuka akavuga ibintu bikomeye kuko nawe yegamye ari mu kintu cy'ikigare cyo kwivugira akurikije aho biri n'ubushuti afitanye n'uriya mubyeyi ariko by'ukuri uyu munsi acibivuga ni ukuvuga rero ndagira ngo mbwire abantu bahumuke ku maso bamenye icyo abantu bagomba gukora kandi mukurikire ukuri icyo ni ikintu cyumvikana Ezekiel wajya usoza ibiganiro manu ugakora ibiganiro bito uzi ko ajya umuntu avuga amagambo akamushira yego nyine nacecetse wacecetse mbaza uyu mugabo uvuze ejo nabonye yaraguhamagaye ari mu kiganiro yego kandi yanabimbwira ese uba yicaye ntago aramenya ko bigize ibyaha byari binjyanye muri RIB uza amajoro naraye nasinziri ubu nanjye mfite uburenganzira bwo kugenda navuga uti umuntu yampamagaye ntazi ko ari kundi coding ariko ngiye ntago nakora ubugome nk'ubwo yakoze urumva ntago ugira ububwa wowe mvuze ubugome erega ari ibintu by'ububwa urumva ariko ari n'ubugome biriya Karosi yakoze muri biriya biganiro ni ubugome ntago ari ububwa ni ubugome yanaguhitana oya cyane umuntu utinyuka akavuga uteze kiyeri ibi nibi mfite ibi nibi uwo muntu urumva wewe ikintu abakubikiye igihe kinini buriya nunirinde Ezekiyeli numenya ko umuntu agira inzika ujye umugendera kure kuko ushobora kujya uganira n'umuntu buriya urabona nka Korode nta nzika agira ni umuntu mugirana bifanga uzi ibiganiro tumaje gukorana aho namuhondaguye aho nafashe inkoni nkajya nkubita aho nagize gute uri kubyumva neza rero ariko ntago Korode ajya atsimbarara kuri ibyo bintu uri kubyumva abazi ko ari showbiz kandi wibuke turi na hano yarambwira gutojiste uruhande uriho uzatsindwa nkavuga uti nge sinzatsindwa bishatse kuvuga ngo arabizi ko turi muri showbiz kuba jihadi yakwatakana na runaka na Karara ntibisobanuye ko banganye ni showbiz binjiyemo umwe asembuye undi bagiye muri showbiz ariko Karosi ibintu yakoze hariya birimo ubugome n'ubuhemu uzi kwicara ahantu ukavuga ngo muri abagambanye ariwe ho wagiriye inama abantu wubwe uvuye muri RIB Karosi ni wambwiye uti Ezekiyeli avuye kurega nibishaka yagutanze nk'umutangabuhamya uze kujyayo ntumuhakanire wubwe yakwibwiriye ngo Ezekiyeli wagiye kurega uyu nibishaka ko akumereye nabi ayo magambo se yikuriye mu kanwa kari muri sariwe nyuma ahisa guhindura umugambanyi nese ubwo ahubwo se ntiyagiye gutanga ubuhamya si yagiye gutanga ubuhamya none se ubwo hari ibintu biba bisekeje sinjyambura akantu kansetsa iyo naje kuri hoteli Teke abuze gato ngayikubite kuri kiriya cyuma itirangira urumva none ukuvuga ngo hari ibintu abantu bakwiye kumenya Ezekiyeli nibyo ibyo bihumbi 10 nibimenye ko turi abagambanyi natwe tuzakwihorera Karo tuzakwihorera ariko nta muntu udakenera undi wangu nta muntu udakenera undi n'ibi ngibi narindimo ntibiba bitagaragara ko ari showbiz wenda nahengamiye ku ruhande nkubita squat ahubwo se ariko uze kwibuka iya Korode nawe ibyatangazaga biburira ibimenyetso ubu nanjye mwari kungarukira siko bimeze nuvuga ngo rero tandukanya n'ibintu urimo uvuga mw'abantu ngo nabagambanye ukazana rimwe kabiri gatatu ukazana ibyahehe nibyo ko kurayora navuze ijambo rimwe kandi rikomeye
umuntu ubasha gufata abagabo bagenzi be bose nawe azabona ingaruka yahuriyemo nayo. Nta muntu ukifuza kugera iwe, kandi we twarahageraga tukanezerwa tukizihirwa tukagira ngo turi kuganira n'umuntu. Urabizi iyo abantu bari kugenda baterana n'amastori twateranaga akayavuga wangu. Nese ubwo uwo muntu rero njye sinkubeshye, Ezekiel nubwo abantu baba basenga nyoberwa n'Imana zibatuma. Sinkubeshye ari ibintu ndeba ngaho urumva igihe cyose ntiyaherukaga kumpamagara. Kuva icyo gihe ntiyaherukaga kumpamagara cyangwa ngo anyandikire, ariko kubw'ikiganiro gisohotse nimba Jihadi na Karosi, kuko Rayira we afite amafaranga ye ntago babasha kumurokirita. Nimba ari ibiguzi babahaye Pastor Mutesi nkubwire nta kintu bampaye, kuko urumva nkisohora ikiganiro kigisohoka nibwo yahise telefone arambwira ngo kumubyeyi se umuvuyeho. Noneho ndamubwira utariko nawe yarampemukiye, numva atangiye kumuvugira mitamenya ko ari kundi kodinga. Ndamubwira ndi mu modoka ndi buvugane nawe, njyewe niyo waba uri umukire umeze ute niyo waba ufite ibintu ngomba bingana iki, sinaba umucakara wawe nabimenye, ntiwankoresha nabimenye. Mama yapfuye mfite imyaka 4, umuryango ntiwandera ndirera, ngeze gutya mwese murimo mundeba mwese ahangaha. Iyangejeje hano kuri zi kamera ikampa niyange ikampa n'ikinyamakuru cyanjye, mukantega iminsi ngo nikizakora, kikaba kiri gukora, kikaba nkaba ngiye gutangira no guhembwa none igihe maze mvunika. Ntago waza unkangisha amamiliyari yawe nayawe ariko ntacyo amariye. Rero kuba ushobora kuba ufite ibintu uhagazeho, kuba ufite ibyo ngomba, kuba ufite uko ungenza, kabona niyo waba umpahira ntago wampindura ingaruzwa muheto. Mwese dupfa ko ntagambanira igihugu cyanjye, muragashya. Abantu bumva bamfasha kugira ngo mvuge ibyo bashaka, muragashya murakajya mu ijuru. Njye nimuzansembure tujye tubaho hano nk'abagabo, ariko iyo utangiye kuzana ububwa kuri iyi mihanda ukazanamo ibintu by'ububwa bidasobanutse, ugafata abantu, ubuzi ko umuntu wese biriya bintu Karosi yahise atangaza, umuntu wese yahise yibaza yicuza n'ukuntu basangiye. Erega iyo usangiye n'umuntu Ezekiel ntago ari ibintu wewe ntago ukoze ikintu cy'igitangaza, ahubwo uwo muntu uri ibintu umuhaye wakoze ikintu cy'igitangaza. Kuko nimba unguriye fanta icyo bita mu mirimo wakira kurusha njyewe unyweye fanta unguriye, urumva? Rero uhita wibaza uyu muntu wari ufite ubu bushuti, uyu muntu watwerekaga ubushuti bw'uburyarya, ugahita wibaza rero, ugahita wibaza uyu muntu twaryaga ibya saa sita, uyu muntu wabonaga yahangayitse kugira ngo atugaburire, uyu muntu wagira inama Ezekiel niyumvira n'amatwi yanjye atari byo nabwiwe n'abandi, amugira inama uti dore nibishaka arabaze nimujye kumurega. Ahise abyitiramo Ezekiel umugambanyi. Ezekiel kubw'inama yagiriwe nawe amutanga nk'umutangabuhamya. Mureke mbabwire bene data, njye ntago umuntu azahanura, njye ushaka kumpanurira pe nkabyumva, ariko nutangira guhanura ugahanura urimo uvuga ibintu bijyanye no ku gihugu cyanjye, nakuriyemo meze nk'imfubyi mfite imyaka 4, nkakura nkamenya ubwenge, igihugu kikampa ubwisanzure, ntago tuzumvikana. Hanura ibindi rwose uzuvuge ko abantu bafite urupara bagiye kubana na Pastor Mutesi, nta kibazo. Nushaka uzuvuge ko Ezekiel agiye gusara na Justin agiye gupfa, ariko nutangira gutondagira igihugu. Ndi imbere y'Imana yampamagaye, nangiye niyo suku kuniko kuboko, uku niko kuboko Imana yampaye ngomba gukoresherezamo igihugu cyambyaye. Nzagukoresha
nzagukoresha. wowe wabibonyemo ubugome n'ubugambanyi bukomeye. Nakubwiye ko ni umugome. Ni umugome. Ntureba ko abantu bajya bahuza abandi bakaniyunga. Ngiye kwicara mpura na Karosi nkiyunga. Byasaba kuba mwampambira iminyururu ku maboko. Ariko nanjye ntakubeshye tutabwizanyije ukuri. Kuko umuntu kukugira inama icyo ni icyambere. Ukajya wumva ko inama ari kukugira ariyo. Nkurikije ibiryo nahariye, ngakurikiza inyama naharyaga, ngakurikiza ukuntu nisanzuraga. Nubwo twakwiyunga, ntabwo nazongera guhura ku meza nayo ngo dusangire, ngo nizere ko ibiryo turiye hatari mu burozi. Izina ry'Imana. Rero ni ukuvuga ngo umuntu ushobora guterwa n'ikibazo akakubwira ati nguriza. Yego. Amafaranga. Akakuguriza. Nawe waterwa n'ikibazo ukamuguza. Vuga ngo abitsa n'amabanga arenzayo, nawe ubitsa arenzayo. Urakoze cyane. Noneho wowe akifata akabikoresha nk'intwaro igomba kugushyira hasi kubera ishyari rya Kiranuka TV. Kiranuka TV ndumva yarameze mu mitima ya benshi. Ririya ryakozwe n'ishyari rya Kiranuka TV. Nje ndi mu bantu bemeraga. Urabizi neza uranze sinabuza amatike yo gutega ngo ngira no kuri. Ngiye soza iki kiganiro. Ubundi naya magambo sinari kuyavuga ngiye. Uretse gato. Urabizi neza sinayabuze. Nubwo nayabura mfite uburyo napfundikanye nkagera hano kuri teka. Ariko navugaga mu rwego rwo kugira ngo umuvandimwe nawe agire ibiganiro ashyira kuri YouTube. Man, reka mbariho sinababwira ngo muze turaho dukorera. Cyane. Ikintu cyambabaje cyambere ni ugufata YouTube channel ye nkayipininga nkayikura ku rwego yari iriho. Akanyitura kuyinkubitisha sha. Ibyo bibaho. Urukumva? Ezeke ngiye uretse hano muri social media. Umuntu wese yambwiye ati Ezeke wasoje ikiganiro nkava ku derezi kamera. Ariko nanga umugambanyi. Man, nge nanazimije mikoro. Oya wizimya twikomereza. Oya nsoza. Soreza iki? Nge nagiye muri kamera wangu. Iyo kamera niyo nshaka bamera ukuri. Oya wikuraho. Oya. Juste uragiye. Juste uvuye mu kiganiro. Wamenya neza Karosi ari hano. Oya. Reka dusoreza ahangaha Juste ashimye ko tubisoza. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao murakoze.